bantu banje bantu banje bantu banje mumeze mutse mumeze fresh murabizi iyo bumeze neza nanje mbameze neza njye nkunda kubivuga cyane inshuro nyinshi nkavuga ati mwabantu mwe muri abantu bagaciro kuri njyewe muri inshuti nziza pe njye mbona feedback zanyu njye mbona comment zanyu njye mbibona rwose no commenting comment hasi jumenye ko nyisoma njya nyisoma pe njye nyisoma nubwo ndashobora kwisubiza ariko kenshi mujye mubona ko nzi liking comments zanyu ndazi liking means kumba nazisomye abantu bari nyarugenge muri amahoro muraho murakoma kicukiro nuko mubimeze igasabo mu majyefu mu majyaruguru iburasirazuba n'iburengera bwaryo muraho mumeze neza rwose inshuti zayo z'abarundi namwe muraho na amahoro aba diaspora ndavuga abantu bari Europe abantu bari Asia abantu bari Oceania aba nyarwanda bari hano muri America abanyarwanda bari muri America Latine cyangwa se muri America majyepfo za Mexico na za Brazil muraho namwe mumeze neza n'ukuri nta kibazo gihari anyway uyu munsi ni ku cyumweru twasenze twagize amateraniro meza n'abantu benshi basenze muri twebwe abankurikira hano abenshi ndabizi ko bashobora kuba basenga ku cyumweru ariko hakaba n'abandi basenga ku gatandatu abadive hakaba n'abandi basenga ku gatanu abayisilamu njyewe rero ndi umuprotesta nsenga ku cyumweru twasenze twagize amateraniro meza twagize inyigisho nziza twasengeye imfubyi twasengeye abapfakazi twasengeye abatishoboye twasengeye abarwayi twasengeye abari mu ntambara rwose byagenze neza rwose nta kibazo gihari hanyuma rero uyu munsi mu materaniro nabashije kumenya ikintu gikomeye nabashije kumenya ko mu minsi yashize nibwo nababwiye ko ubutunzi bwa mbere kuri iyi si ari amahoro y'umutima no kunyurwa uyu munsi wa none nanone nongeye kumenya ko kumenya Imana ari bwo butunzi bwa mbere bubaho namenye ko kugira amahoro y'umutima ari ubutunzi bwangaha mu isi kugira ngo tubeho hano mu isi dutuje ariko mu buryo buri spirituel mu buryo bw'umwuka namenye ko kumenya Imana ari bwo butunzi burenze ibindi bintu byose kuko iyo umenya Imana ni cya gihe uzagira iherezo ryiza ni cya gihe uzaragwa ubwami bw'ijuru naho kugira amahoro y'umutima naje gutahura ko ari ubutunzi bwa hano mu isi kugira ngo tube hano mu isi neza dutuje kandi dushikamye tudafite ikintu na kimwe kidukoma mu nkokora bitewe n'uko umutima wacu unyuzwe bitewe n'uko hari icyo tubona naho icyo namenye uno munsi namenye ko nanone ubutunzi bwiza bw'ubuzima bw'iherezo ryiza ari ukumenya Imana kumenya Imana ni iherezo ni ugushyira iherezo ryawe mu maboko yayo ni ukwemera Imana ukamenya ko n'ibitari hano mu isi hari ubundi buzima buduteganyirijwe mu ijuru kumenya Imana mu buzima burambye mu buzima tutazi twebwe bw'umwuka nibwo bukungu naho njyewe naje gutahura ko kugira amahoro y'umutima hano mu isi ari bwo bukungu bwa hano mu isi naho kumenya Imana mu buzima bw'ijuru mu buzima bwa buri spiritual ari bwo bukungu buhambaye kuko tuba dutegura aho tuzajya erega uyu munsi wa none napfa navaho nawe uyu munsi wa none wapfa undi wari wese nta muntu uzi iminsi asigaje ku isi ushobora kumenya uzamara ariko ntiwamenye iyo usigaje uyu munsi wa none nava hano ku isi nkagenda ese mfite imirimo y'igitangaza se mfite imirimo myiza izamperekeza mu ijuru ndayifite mu by'ukuri ndayifite namenye ko kugira ngo nzabe umuntu uburyo bw'umwuka kumenya imana ugasenga ukayubaha uburyo bw'umwuka nibwo bukungu burenzi ibindi ariko ngiye before narabwiye ati kumenya Imana kuba kugira amahoro y'umutima no kunyurwa n'ibyo ufite hano mu isi nibwo bukungu yes mu isi kuri njye kugira amahoro y'umutima no kunyurwa n'ibyo ufite nibwo bukungu
naho mu buryo buri spiritual mu buryo bw'umwuka kumenya imana nicyo kintu cy'ambere uyu munsi nakimenye no munsi yes nari nsanzwe mbizi ariko noneho babisobanura bitanga details ndabisobanukirwa ari byo ndabihabwa ndabihabwa pe ndabihabwa anyway sicyo kinzanye nzanywe n'ibintu bibiri ikintu cy'ambere kinzanye nzanywe no kuvuga nzanywe n'ibintu bitatu by the way ntabwo ari bibiri ni bitatu ikintu cy'ambere kinzanye nzanywe no kuvuga kuri green card nk'ibisango nsanga nyivugaho ntabwo bishobora kurangira ntayivuzeho icya kabiri nzanywe no kuvuga ibyerekeye office iri Nyarugenge iri gushakira abantu ama demission iri gushakira abantu ama scholarship iri gushakira abantu hari demission za Canada demission z'i Burayi independent yushaka narabisobanuye cyane mwabantu umwe mutugane mureke kwibwa mubireba ubwanyu no twebwe turakurisha admission ntabwo twikurihisha uyishyurira admission twebwe turagushakira ikigo for free wishyurira admission nurangiza kwishyurira admission wishyurire visa fee nurangiza kwishyurira visa fee tugushakira ishuri niturangire ishuri numara kuba admitted wishyura na visa fee utegereze igihe uzabonera visa igihe uzabonera visa nicyo gihe uzahemba umuntu wagufashije gushaka ibyo bintu byose twebwe nuko dukora ntabwo dukora nk'abari abandi bakubwira ati gira bine ishyura twe ntagaruko dukora muri ubu buryo muri ubwo buryo mvuze kuri wowe mushyashya urareba hasi ibiganiro urabibona uburyo nagiye mbisobanura details zirambuye hanyuma kuri wowe mushyashya uraza gukora subscribe kugira ngo ujye ubona inkuru nyinshi nziza zikubwira about opportunities yo kuva mu Rwanda cyangwa se handi hanaro hose mu Rwanda mu Burundi kugira ngo ugere hano muri Amerika cyangwa se muri Canada cyangwa se Burayi iyi cano nikivuga itanga amakuru kuri immigration niko nabivuga ku muntu ushaka gushakisha mu bihugu runaka wowe mucyashye urareba hasi urakurikira ibiganiro byose nagiye nkora hanyuma ukore subscribe thank you so much numara ukora subscribe urajya no kuri Instagram usearching Serge Seba hariho ga profile ka United States ka America ufollowing hanyuma unyandikire kuko iyo Instagram niyo tuganiriraho icyo ni cyambere cyarangiye mutugane tubakorere tubashakira ama demission tubashakira ama scholarship tubashakire mwishyure icyo wishyura gusa nako nicyo wishyura ni admission ni wowe uyishyura ku giti cyane amafaranga ahwanye na admission yawe na amafaranga ahwanye na visa fee ubu ni icyo dusigara dukora icyitwa ngo ni gutegereza uhembere umuntu gukora ibyo bintu ni igihe wamaze kubona visa hari agreement mugirana then ukaza kuzishyira mu bikorwa mu gihe wabonye visa icyo ni cyambere kirarangiye icya kabiri ndavuga kuri green card ira buri cyumweru kimwe kugira ngo isohoke mwabantu umwe ukimara kubona ko wabonye green card unyandikire utitaye ku bushobozi bwawe n'ububasha bwawe no kuvuga ati nta mohoste mfite ntaki nta mafaranga mfite wewe icyo ukora uranyandikira umubwira ati Serge nabaye selected muri green card none ndakeneye ko umfasha unguidinga muri uru rugendo rushyashya hari groupe mbakorera mbashyira mwese hamwe mukagendera mu rugendo icyo ni icya kabiri icya gatatu ari cyo nyirizina kinzanye hano reka facing muri kamera neza icya gatatu kinzanye hano ese muri iyi si uzibukirwa kuki muri iyi si niki kizatuma wibukwa niki kizatuma imana iguherezo ryiza niki mu by'ukuri igihari ikintu kizatuma ugira imirimo myiza no gukora ibyiza nukora ibyiza iherezo ryawe rizaba ryiza ndetse muri iyi si uzahabwa umugisha hari umugisha mwinshi uzakivinga kubera ibyiza wakoreye hano mu isi narababwiye mu cyumweru gishize ndababwiye ati mfite gahunda yo kujya gufasha
abahejwe inyuma y'amateka abahejwe inyuma n'amateka abahoze arabatwa mfite gahunda yo kubafasha mfite gahunda yo kuzakora ikintu kubagurira ibiribwa kubagurira imyambaro kubagurira amafaranga abonetse wine tutabasanira kuko baba hantu habi abahantu habi none ku mugaragaro officially no musiko cy'umweru harabura icyumweru ngo resultats za green card zisohoke birashoboka ko icyo wakora uyu munsi gishobora kuguhesha umugisha ukabana selected gishobora no kuguhesha umugisha ukabona nibindi birenze nibyo green card ntagari kamara hari ibindi byinshi iyo ukoreye umugisha urawuhabwa uyu munsi wa none umugisha wawe ndawukeneye umugisha wawe keneye kuguhesha fatanya nanjye ifatanye nanjye tugende dufashe bari abantu bahejwe inyuma n'amateka tubagurira imyenda tubagurira ibiribwa tububakira amazu tubasanira amazu tubagire gute byose icyo ufite cyose uko kingana kizagira icyo gikora icyo ufite cyose waba ufite igihumbi waba ufite bibiri waba ufite bitanu waba ufite icumi waba ufite 200 waba ufite 300 waba ufite 50 icyo ufite cyose kizagira icyo gikora kizagira icyo gikora mureke dufashe abo bantu bahejwe inyuma n'abateka kuko n'abanyarwanda nkatwe umugisha uyu munsi ukoreye imana izakwibukiraho igihe cyose uzaba uyikeneye mureke tubafashe inshuti zanjye mureke tubafashe tubagurira imyambaro tubagurira ibiribwa uyu ni umugisha uri kubiba umugisha uri kubagarira umugisha wawe uri kubagarira ibyiza byawe kora ineza nukora ineza urayisanga imbere nukuri kose nukuri kw'Imana ndagira ngo mufashe kino kintu mureke twubakire dusanire duhahire bagenzi bacu b'abanyarwanda abafite abana benshi ugasanga n'abana ntibambaye ntibagize gute mureke tubikore ufite angahe dushyire hamwe nkuko twabigeze kuri wa mubyeyi nubwo abantu batabaye benshi ariko wa mubyeyi mwabonye ko yatabawe kandi yishimye mureke noneho dukore contribution igaragara dufashe abantu waba ufite angahe bro shuti yanjye reka dukore dufashe abanyarwanda barara habi reka dufashe abanyarwanda batabona icyo kurya reka dufashe abanyarwanda batabona icyo kwambara kandi uwo mugisha ndakurahiye ku mana imana ishobora byose uwo mugisha imana izakwitura niyo mpamvu from today uyu munsi kuri no video ngiye gupiningaho nimero zanjye personal ariko twumvikane nta kumpamagara unyandikire kuri WhatsApp gusa ntukajye umpamagara unyandikire kuri WhatsApp ndagusubiza ngiye gupiningaho nimero zanjye ariko nimbona bibaye nabi mumpamagara muntesha umutwe bitagenda neza nukuri kane munyumve ndazikuraho mukomeze mukoresha Instagram ariko kubera icyo gikorwa nshaka ko kibi igikorwa kiri so big ngiye gushyiraho nimero zanjye personal inimero zanjye ngiye usereje nkoresha umunsi ku munsi mu kazi munyihanganire nta kumpamagara ni WhatsApp unyandikira gusa umubwira ati Serge ndashaka gushyira muri group y'abo bantu bagiye gufasha abo bantu ndagushyiramo ni ukuri guys mureke dukore icyo kintu cy'ubutwari cy'ubunyangamugayo aba diaspora nimwego mufite ubushobozi nimwego mufite amafaranga mureke turemo umuryango twubakire izo abo bantu batishoboye tubashakire icyo kurya diaspora aho waba uri hose nyumva amadolari 20 amadolari 50 amadolari 100 ntiyatuma urugo rwa rutarya ni ukuri pe ibyo kinabizi bikore dukore ikintu gihambaye murakoze cyane imana ibarinde
ndapiningaho nimero zanje personal. Murambabarira kumpamagara no kumpamagara no unyandikire ushaka kunguhamagara uzaje unyandikire ushaka kunguhamagara nzaje nguhamagara muri comment ndashyiraho nimero zanje personal hari group ubwo ndeta nkora group bashiremo mwabo 2000 mwabo 3000 mwabo 10000 ndabashyira mwese murajyamo kandi turubigenza gute tuzakora igikorwa gihambaye mu gihugu kizamenwa ni munyemerera tukabikora igihugu kiramenya bino bintu mureke tubikore nje gupininga ho nimero zanje mureke dukore ikintu igihugu kiza kumenya thank you so much imani barinde ndabakunda cyane pe.